Nu cu aia ce să vă aubă? Ar mi ceea ceva zu? Iki se bamwe basenya abandi ntibasenye. Harimo ikibazo bacyo kutavuga ikinyarwanda gikwiriye. Mudugudu afata icyemezo cyo gusenya umuturage gute? Ahubwo mudugudu akwiye gukurikiranwa akabazwa impamvu yasenye uno muvandimwe cyangwa akavuga nimba wenda ari byamusabye kuba yakora ntabyubahiriza akamusenyera. Kuba umuturage yasenyerwa mu gihe yasannye cyangwa se yubatse iwe nta byangombwa yahawe n'urwego rubifitiye ububasha. Ntago ari bishya mu itangazamakuru, dore ko n'ubuyobozi budahwema gusaba abaturage gusaba icyangombwa mu gihe bagiye kubaka, kuvugurura cyangwa se gusana aho batuye. Ariko ibi bitandukanye n'ibivugwa mu mudugudu wa Mucyuranyana mu kagari ka Munanira ya kabiri ho mu murenge wa Nyakabanda mu karere ka Nyarugenge, kuko abaturage bavuga ko bajujubijwe n'ubuyobozi bw'inzego z'ibanze budahwema kubasaba ruswa mu myubakire, ngo kugeza ubwo bamwe mu baturage basenyerwa bitewe n'uko batatanze ibitugu kwa barenganye. Ni ukuvuga ikinyarwanda bo bashatse kuvuga n'uko bazimije, bashatse kuvuga ko ufite ikinyarwanda kizima ari wa wundi ufite amafaranga akaba yayatanga. Amafaranga ashaka kuvuga ni kwa kundi ushaka gutanga ngo giti mu jisho kugira ngo ibyo ushaka gukora bigerweho. Nk'uko umuvandimwe ari hano urabona ko yasenyewe kandi impande zose urabona ko barubaka. Hari amazu yuzuye, hari ataruzura. Ahubwo baravuga ngo bamwe barya abandi bapfe. Uno muvandimwe aragoye kurya bagapfa ariko nanabivuga kuko yarenganyijwe. Urugero rufatika ni umuturage witwa Jean Bonneri utuye muri uyu mudugudu, uvuga ko yatunguwe no kuba umuyobozi w'umudugudu yaje kumusenyera urukuta yari yarazamuye rumutandukanya n'umuturanyi we, kuko urwa mbere rwari rwarasenywe n'ibiza kandi uru rukuta akaba ari rwo rwari rufatiyeho ubwiherero bwe. None kuva uyu mukuru w'umudugudu yahasenya, ubu bwiherero bukaba bwanamye ku gasozi ku buryo utashobora kubona uko ujya kwiherera mu gihe bibaye ngombwa. Ibi ni byo ashingira avuga ko iba bifata nk'akarengane gakabije yakorewe. Umudugudu dutuyemo witwa Mucyuranyana mu kagari ka Munanira ya kabiri mu Nyakabanda. Ndumva ikibazo mumaze nawe kubyibonera. Mfite hariya hari akakuta kari gasa nk'aho kubatswe, kari kamaze iminsi karubatswe, kantandukanyaga n'umuturanyi wanjye ndetse kegereye tuwareti. Ni agakuta kareshya nka metero nk'eshanu kasenywe, ntabwo nanjye nasobanukiwe neza uburyo kasenywemo kandi uburyo dutuyemo hano muri aka kagari kacu cyangwa se umudugudu wacu tubona hari uburyo abantu bamwe bashobora kubaka bikoroha, abandi ukabona kugira agira akantu akora bishobora kugorana cyane. Nicyo kibazo nari mfite. Wubaka ku gakuta wari ufite icyangombwa kikakwemerera kukubaka, ko kubaka n'ubusanzwe bisaba icyangombwa? Sinzi niba witegereje neza kari gakuta kariho mbere, kari karaguye. Uriya mugenzi wanjye duturanye inyuma yanjye unarebye hari urukuta rwa tuwarete ye rwaguye, bivuze ngo ni agakuta kari karimo hagati kadutandukanye n'umuturanyi wanjye. Noneho twajyaga ukajyemo kubakwe n'ubundi ya tuwarete ibona uko iye urukuta rukorerwa. Nta cyangombwa cyabyo rero twigeze dusaba, yenda bishoboka ko ariyo mpamvu bashobora kuba baje kugasenya, ariko njye ntago byanshimishije na gato. Nge nabifashe nk'akarengane. Mpamvu mvuga ngo nabifashe nk'akarengane, uyu mudugudu dutuyemo ntabwo ari njye muntu wa mbere wubatse, ntabwo ari njye muntu wa mbere wubatse mbisubiremo, kubera ko hari n'abandi bagenda bubaka. Si urukuta ntabwo ari inzu yo kubamo. Uzengurutse naho hose ushobora gusanga hari abantu noneho bujuje amazu yo kubamo. Umuntu akubaka inzu y'ibyumba bibiri bitatu na saro akayibamo. Noneho wowe niba wubatse agakuta kangana na metero eshanu bakaza bakagatemagura bareba ukuntu babihinduye. Ndumva ari cyo cyo. Njye nari nagiye mu kazi, bampamagara bambwira yuko umukuru w'umudugudu yazanye n'abanyerondo baraza batemagura ku gakuta, kandi koko wabibonye ko barutemye. Mu buryo bwo kwiherera buriya uko biri buze kugenda, uko natwe nicyo bitubera ikibazo. Iriya ni tuwarete yanjye, tuwarete muturanyi, twese nibyo byadutandukanyaga. Ubwo ni ukujya ni ku gasozi n'ubundi. Abaturanyi be bashimangira ko ibyo yakorewe ari akarengane, dore ko muri uyu mudugudu ushinzwe umutekano amaze kuhuzuza amazu ndetse n'urukuta rw'amabuye, kandi ibi byose bikaba byarakozwe ngo nta byangombwa afite.
bigirijeho nkana hari urugero rw'ahandi hubatswe muri aka gace uzi cyane rwose harahari nahangaye ndumva na hari haruguru kushinzwe umutekano ndumva yujuje nk'amazu nka 2-3 ikindi cya kabiri nanone aha haruguru nanone ruguruye murabona yuko hagaragara yuko hari inyubako kandi ntibigeze bayisenya turasaba leta y'u Rwanda yuko nyine yashyira abaturage bayo bose bakaba bakaringanira hamwe bitewe n'uko biragaragara yuko uko bigaragara hari abubaka bitewe n'ukuntu baba bafite mu mufuka bakagira ikintu batanga usibye kuba urugero rufatika ruyu ushinzwe umutekano muri uyu mudugudu ushyirwa mu majwi hanagaragara andi mazu ndetse n'ibindi bikuta n'izindi korotire z'ibipangu zirimo kubakwa mu gihe ngo nta byangombwa barimo kubikora bigeze basaba ngo ahubwo icyo bakora ari ugutanga ruswa muri izi nzego z'ibanze ku murongo wa telefone twavuganye n'ushinzwe umutekano muri uyu mudugudu Bizimana Frederic nawe ashimangira ko muri uyu mudugudu barimo kubaka nta byangombwa bafite ngo dore impamvu zabyo hano muri kano gace kacu nta byangombwa barimo batanga rwose none zo zubatswe gute nta byangombwa afite umwe agasenyerwa ubwo ntiyarimo yakora bushoni abaturage bari kuvuga ntabwo nabihamya kuko nta kintu yigeze atanga ku mudugudu nabo bandi abo bose barimo bavuga bubatse ubagezeho sinzi nimba bakubwira ko hari ikintu bigeze babo abajijwe kuri uyu ushinzwe umutekano wubatse amazu yo gukodesha ngo nta byangombwa afite yagize ati ushinzwe umutekano ye ntabwo ari ryo utanga ibyangombwa ni ukuri hafite oya hari umukingo yubatse hari n'amazu yego byo bifite ibyangombwa hano muri kano gace kacu nta byangombwa barimo batanga rwose tumubajije icyo yagendera hasenye iki gikuta cy'ubwiherero cya Jean Bonnery nabyo yasubije muri aya magambo yewe iyo umuntu yabyubatse icyo nkora ni ugutanga raporo ku kagari ari gihe bambwira bati ibyo bintu biveho ibyo bintu nshobora kubikuraho umuntu aramutse agiye agasaba imbabazi akagaragaza wenda ko agasanga ari ikintu gishobora gukorwa cyihutirwa kandi kitagiriho kibangamira nibo bashobora kuba bamwemerera ko ibyo bintu yabikora ni akagari kakoreje kubisenya byari umurenge oya raporo yari iri ku kagari nibo bambajije iby'ibyo bintu babwira ko ntari nanabizi njye nayirutse abumva amatafari ariko yari yamwemereye ko najya kubyubaka azajya gusaba ibyangombwa kazi impungenge z'uko kujya muri tuwarete kandi nawe wirebesheje ijisho ni ikibazo cy'ingutu tuwarete iyo arashyiraho urugi nta kibazo gihari hanyuma ubuyobozi bundi baraza kumufasha kuba yahita abyubaka nibasanga ari ngombwa ko abyubaka umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Nyakabanda Mugambira Etienne avuga ko ibingibi bagiye kubikurikirana mu maguru mashya agira n'icyo asaba abaturage icyo kibazo ntabwo nakimenye ariko ibyo bintu bavuga byo kuvuga ngo umuntu udafite icyo afite ntabwo yubaka byo simba ntabwo ari byo kuko kugira ngo umuntu agire ikintu icyo ari cyo cyose yubaka agomba kuba afite uburenganzira uwo muntu rero niba yarubatse nta ruhushya ubwo yari yubatse akajagari niyo mpamvu kavuyeho yego hanyuma kuba ushinzwe umutekano mu mudugudu yaba yarubatse akubaka ibyo bipangu cyangwa n'izo nzu ibyo nabyo byakurikiranwa kuko ntabwo yakwitwaza ko ashinzwe umutekano ngo abe ariwe ukora amakosa arenze ku mabwiriza n'amategeko bihari bigenga iby'imyubakire ubwo twabikurikirana tukamenya uko byakozwe kugira ngo nawe niba yarakoze amakosa bihanire icyo twabwira abaturage bacu ni uko serivisi igendanye n'ibyangombwa byo gusana cyangwa se kugira inyubako runaka wakora ibyo byangombwa biratangwa nibabisabe kandi nibyo bihendutse kuruta uko wakwishora mu nyubako z'akajagari kuko iyo wubatse akajagari uba ufite ingaruka z'uko kuba havanwaho abaturage ntibatinyuke basaba ibyangombwa kuko ibyangombwa biratangwa ruswa mu myubakire ntabwo aribwo bwa mbere yumvikanye mu itangazamakuru yemwe nta nubwo aribwo bwa nyuma ivuzwe kuko abaturage badahwema kugaragaza ko abayobozi mu nzego z'ibanze aho kugira ngo barazwe inshinga n'imibereho myiza y'umuturage ndetse n'icyamuteza imbere ahubwo badahwema kuzenguruka bashaka harimo kubakwa mu rwego rwo gushaka ruswa n'indonke za hato na hato ibi kandi byanagarutsweho n'umukuru w'uyu mudugudu wa Cyurinyana aho yagize ati hariho irondo ry'umwuga rizenguruka buri munsi
niyo hagize ikintu cyubakwa bahita batanga amakuru ku kagari no ku murenge. Hakwibazwa igihe ruswa ishobora kuzacikira. Mu gihe hakigaragara ikibazo cy'imyubakire ndetse n'abaturage bajujubwa n'ubuyobozi bwakagombye kubareberera, ugasanga ari ikibazo cy'ingutu. BTN TV mu murenge wa Nyakabanda mu karere ka Nyarugenge mu mujyi wa Kigali. Ndindahiro Valence Papi.